Ngiye banyita Tuyishime Francine, mfite imyaka 15. Ndi kuntu nge natangiye ndwara nafashwe mfite akantu k'agasembe mu kanwa. Nari mfite uruntu rugera hano papa. Yagiye mu bitaro bya mu bavuzi ba Kinyarwanda noneho birananirana banzana na. Ku buryo babonaga ndi umuntu ndembye nenda gupfa. Gutekereza ko ntazakira icyo gihe ari bwo bwa mbere bampaye imiti. Hari igihe numvaga nshaka kwiheba ariko indwara nkayirwanya kugira ngo ngarure imbaraga zo kugira ngo nkire. Barayimaye ubwo bakajya bamfukura uko bamfukuye hakomokana nk'urunyama noneho akajya ariyo kaba gatoya mfata shimiyoterapi n'ubundi mbana ndakize. Ubundi njya kwigana n'abandi bana uko bisanzwe. Njyewe nkunda kwiga Icyongereza nkazatsinda nkaba umuganga. Ndabifuriza ko bazarwara bagakira nk'ubundi nk'uko nanjye bampaye iyo miti nkakira.